bajyaga batubwira yuko umuntu ukora amakosa wese ngo ntagaruwe i Rwanda kandi batwiba buri munsi hano Yesu ashimwe cyane ndayegeranya urabona mu Rwanda abantu bose nababwe ngo ni imfura niba mushaka kubimenya muzarebera bivugira inka aturuka hariya ati kwa Rudahigwa wareba ibirenge ugasanga biremeze mu gutyo kibazo kwa Rudahigwa uyu muntu niyo aturuka mu by'ukuri nindusha amafaranga turampa ariko ejo ntiyapfuye uyu muturage ntiyaragiye muzi ku isaso ridakwepa ariko ku isaha y'umuntu itaragera sinzi icyo yarahindukiye kubona batwara ugutwi nshuti yanjye ndakwanga umunsi wawe utaragira nta kimwanzi yagutwara ubwa kabiri nawe mfite inama ku wa mbere abapasitori ugira ibiyobore ndaza abapasitori 40 apostolike ngo ninjire gutya urumva umuntu wapfushije se pasitori ngarura numvaga nibura bose bagiye kundebesha amaso y'impuhwe nanjye nsa nk'uyoroheje noneho ndaza umwe wari wabimenye witwa ntaganda nambaza ati pasitori pfuri noneho hari umwegera uruhande nambaza ati se ati gasane yabaye iki ati ni papa yapfuye ati wari ukimufite kuri umwana we mucyo nshuti yanjye yari muto wakoresheje ijambo ryita ati mama yagiraga igipindi ariko uyu mubyeyi yari umwana mwiza umwana baramushimiye ariko n'abaturanyi burya harimo abantu babaho mu buzima beza gusa yataha ukibaza uti se mbese abantu nk'aba ngaba baracyahari niwe muntu wahora agaseka mu muhanda agasekana n'abantu bose akaba umwana mwiza bitari byo mu Rwanda hari abantu bose babaye imfura niko nsigaye numva pe usanga n'umuyedera aho ngaho mu kanya ati ndi imfura bukabigucangamo ukuntu ariko uraceceka nyine nta kundi uraceceka kabisa akabona ntashobora no gusangira nabo bari kumwe n'abari ku mukanya gatatu turi imfura sawa njyewe rero mu buzima bwanjye abatanzi mu bintu nkunda mu buzima bwanjye biruta ibindi bishoboka mu bantu banzi njye nkunda abapasiteri I love pastors ku gipimo cyo ku rwego rwa kuri kuza mu byago rero kuza hano pastor mugenzi wanjye yabuze umugore aba bafite murabizi abapasta bandi imbere mwese 90% dutega buri gitorero ni umudamu tukagira n'uwo twashatse kandi gitangaza uriya tuyoboye yifite 100% mu rugo bakeneye 90 nahari bakeneye 90 utarebye neza ijya hariya ahamukiyaranje ubwo ndavuga abapasiteri ufite 100 nubona ko yicaye hariya ubashobora kuba arimo gutekereza umukristo urwaye nuko abapasta babayeho igihe cyacu cyinshi n'ubuzima bwacu bwinshi tubushora mu bandi ugasanga umuntu atariho ugakora ibishoboka ngo azahinduke umuntu muzima akazavamo umuntu muzima ariko wowe ushira ni nacyo Yesu buriya yakoze ubuzima bwe yabushoye mu bandi niyo mpamvu tumwirata burya Yesu yatashye nta nka n'imwe afite nta na pariseri nta UPI yari afite muri iyi si muzabaze niyo wasuzuma ntiwasanga aho yari afite pariseri never ariko muri jye ayifitemo nta nka n'imwe nta n'uwanezere ngo ayimuhe n'umugore wagerageje gusa nk'uko n'amakantu kadasanzwe amuhanaguje amavuta ngo igiciro cyinshi ngo amuhanaguze umusatsi ishyano ryari riri kumwe nawe ati arayangije bwana sifiwe mucyo wavuze ibintu bikomeye si yari umucuruzi yari afite amafaranga makuru turayafite ariko iyo imana iguhamagaye mu muhamagaro niyo ufite etaje ibanza kuyikuraho kugira ngo ejo utazirata utige narabiteguye haleluya niyo ufite ubwenge bwinshi irabanza ikaguhindura nk'ikigoryi ugatangira kuri zero ukamenya ko gusonza bibaho ariko iyo itangiye kukubaka inshuti yanjye irakuzamura nta muntu wagwagarara imbere ikibabaza rero kubashumba aho dutangira gusubirizwa kuko abadamu bacu duhora tubizeza ndashaka kubabwira byanditswe ngiye gusoma hari ijambo ryitwa regret mu cyongereza sinzi mu gifaransa uko mubyita ariko urabyumva
Margaret ni ijambo riza iyo risomye muri contest yaryo babyita ko ari cya it becomes a sin irregretting why nwango hari byinshi duteganya kuzakora mu cyuri ya mwana nubwo atagiye muri detail hari byo ateganyeza kuzakora nyina ntamuze yo kumushimira data yarapfuye hambere afite imyaka 98 ariko kimwe mu byo nateganyije nateganyije kuzamukodesha akajugujugu hano ikanombe nkamuzengurutse urwana nkanumwereka ndanabimuteganye pe n'amafaranga ntangiye kuyashaka ariko nabamaze nko kuyagwiza akabaragiye haleluya kubera ko ntiwajya kujyana so mu ndege abana baburaye ntiwajya kujyana so mu ndege babasabye pave za igrise biragenda ngo ngere 2018 isa nk'ugiye kuyasingira pastor pe nabibaze numba ngiye kumanuka mu rugo ikayonza mubwire ni itegure icyo gihe 2018 bafunga insengero zose n'urwangi bararufunga ubwo cyo nari mu mujyane mu ndege nagomba kubanza kurwana no kuburyo ko abakristo babana aho bakora iki umupastori hano aranyumva n'umukristo wakuze cyane muri Yesu aranyumva ngo bigere 2019 nabigeze ngo ugiye kujya 20 covid biraje ibintu byose birahagarara ngira amagahinda ariko ngo simvuze amateka yambe y'imbere mu gake ko nabitanye nka 2011 ariko nshaka kubikora najye gutyo gato nkambyaye umwana umwe wajye gutya ngo atarakwishya nkabambyaye wa kabiri ubwo nkagenda nsubika program I'm coming to what we call regret icyo kigana mu cyo mwana wanjye noneho kangire ko aho ngaho nababwiye 2018 nsenge burazifunga ngwana nazo mwese mwarwanya nazo murabizi ngo bigere 20 covid biteyemo 21 ndavuga nta dutangiye kwikakazanya leta bintangiye kugegeranya neza muri cyo gihe Ukraine bitaye Burusiya butera Ukraine kibazo cyakingezeho ngo bigere 2020 simba sita ndabwira what happened with me my plans ngo bigere 2022 sangwenda kubyegeranya neza njya kari aha kurya ku kibuga cy'indege kaje kujugwa ko dore amadora atari menshi muzabibaze ako nashaka kujya mu mwereka igihugu yatubwiraga ko ikiza gitema amata n'ubuki nashaka kumwereka igihugu kiza yatubwiye ko twakibonye nubwo cyari gikakaye bajyaga batubwira yuko umuntu ukora amakosa wese ngo ntagaru w'i Rwanda kandi batwiba buri munsi hano nkibaza ibyo bibambwiraga cyagiye nibyo mbonanga bimeze bite Yesu ashimwe cyane ndayegeranya ndagenda ndabipanga ndamanuka ndagana ku ijambo ryitwa regret tutaza kujya no kuri pastor buriya nawe mama yateganyaga ubundi abapastor benshi hari igihe mubaho mutafite n'amazu mubona umugore adakwiye kwijyamo ukumva uzamwubakira bingalo ukumva wamwubakira etaje ya gatandatu akayijyamo hejuru niko iminsi igenda ndayabona njye hariya ndapanga manuka mu rugo ngenda n'amashyushyu menshi ngiye kubwira papa ko ngiye kumushyira muri kajugujugu ngo ngereyo sinamubonaho yari yicaye hanze mbaza mama nise papa ari hehe ati shaka gasa mwana batari ari mu cyumba simba mbaraga wanze atari zagabanutse nise byagenze bite ndinjira musangayo ndamusuhuza nese ashimwe papa yari umunyagatulika cyane byasabagamo ubwenge kazana mu Yesu cyangwa kazana mu Yesu ntayumve neza Yesu ashimwe papa wanjye noneho ati nindi ndamwegera mwegere ngo muhobere ndamaza nti mana ishimwe papa ati se ninde ni gasana ati gasana wahe ntago mwari muhari gasana wahe nsanga data yarwaye cya kibazo cyo gutuwa ubwenge umuntu utamenye umwana we yabona ikibuga cya Bugesera kamenya ari cyo mfite agahinda kenshi kangana nka ko mu cyuvite bantu bari aha ngaha ko dusezeranyije abantu ibintu tuzabakorera ayiwe data we hari nabo tubwira ngo tuzabaterura mu kirere hari nabo tubwira ibintu bitabaho ariko tubivugamo kwizera haleluya ukaba urwana n'ibindi ndagira ngo mbatangarize ikintu cyose utakoze wateganyaga ntugikore ndagira ngo mbasabe ntimugihindure icyaha uvuga uti icyo ntashoboye gukora umwami Yesu azagikore haleluya kuko ururimi rugucira urubanza kuko kitabikoze mbere ribibaho ninde wari uzi ko ari butahe cyakabiri ngiye gusoma icyanditswe hari ijambo ryitwa ndakize abasenzi bahano murabizi uzi kusengera umuntu ugasenga Imana ikakubwira 100% udashidikanya Imana ikubwira ndamukijije
Sasa gutandukanya gukira ko gutaha no kuza samuduka niho hari ikibazo. Baducira ni manza. Kambwita Imana iravuze ngira mukirije bagakoma amashyi bagatanya gutegura mu rugo. Naho akiza imisumari, akiza isi ya none, akiza umusaraba, akiza serumu, agiye kubana n'umwami. Haleluya. Umwana yavuze ngo sinzi nimba nyumva. Uriya mwana mucyo. Ariko reka mbatangariza abasomba babiri hano murabizi. Bibiliya tubwiye ngo ari umukire wapfuye. Haba n'umukene wapfuye. Mwese murabazi. Nge naje gusobanukira ko genoma n'ijuru biregeranye. Ku gipimo cy'umuntu yavugana n'uri hariye. Ubishaka utabishaka biri hafi kimwe kiri hari ngo azamuye amaso aramubona. Ngo aramubwira ngo niba bishoboka nyoherereza umuntu. Hariho mikoro ari hari. The communication ijuru riri hafi ya genome nimushaka mutegura ubuzima bwanyu. Narabisobanukiwe. Communication hagati ya Abraham n'uriya muntu. Yagaragazaga neza 99% kuri hariya yamenye ibiraha cyashyigabo cy'igikire cyavuze amagambo ariko cyagifitemo n'ubugome pastor ngarura cyagifitemo n'ubugome cyaravuze kiti rero nyoherereza Lazaro cyaramusuzuguye ariko byari byahindutse uyu mwami dukorera tubabarira hano ariko hari aho tutazababarira kandi cyantangaje ngo nta nubwo tujya turyama ku bitanda bisanzwe tujya mu gituza cya Abraham ejo bundi haraho nabwirije abantu mba nimba kubabwiriza cyane umwe araza avuga ati ndabizi neza nta nubwo aca mu gituza cya Abraham tugende direct mu gituza cya Yesu ndavuga nibura nacyo ni ikifuzo cyiza ariko kambabwire bene data ndabwiriza abantu bazi ijambo ry'Imana ngo arangize amaze kumuhakanira story murayizi avuga aya magambo ngo mutumi wacu ngo mfite barumuna banjye bangahe batanu umuturanye nta mushaka se waba nta washaka nyina waba nabamubyaye watumye kuri barumuna be gusa ubugome si ubwaha harimo abantu bagira ubugome ku isi bakajya no mu muriro bakibufite turashimira Yesu ko uyu muntu yakijwe akamenya Imana haleluya yandi rimbo ijana na 15 igivuga ngo ndi umukristo nzahora ndiwe iyo uyisomye ukayimenya nta gisanga gukizwa ibintu by'isi turindwa n'umwami yakabyara regret please icyo utakoreye mama ndakubwiza ukuri Yesu azaguhemba kuko dusezeranya byinshi ndamu wange sinazanye nawe ndamusezeranya hane kubera iki rero burya abagore bacu batwumva neza kamwitire kuko dufite abashyitsi benshi twari bubigenze dutya reka ibyacu duse nk'ababyihorera umushyitsi tumwiteho siko mubayeho abana pasiteri kenshi ntuzi ko igitanda cyiza batakiryamaho uziko amafunguro meza baba batangiye bagakomanga papa papa tumemuretse mwebwe bakajya kuryama bamwe bababyutsa mu bitanda byabo bakabizana hano umuntu mwegeze kumva ati kuki abana b'abapasiteri benshi bangirika nti nimwe mubangiza ati se kubera iki nisi ibyo nakabahaye ndabibaha umwanya nakavahaye ndabubaha kuki batazabanga kasome ibyanditswe wakoze pastor mwataramiye inshuti yanjye njye ngira kenshi agahinda ko kujya mu kitwa igitaramo cy'umuntu w'Imana ugasanga abantu bose barahekenyamenye gusa nkaho umuntu wagiye ntacyo yakoze ubuse uyu nguyu yatubyariye abana biza nabo ni bazima n'abatesi utagira ngo mwebwe muri bazima ndabazi kandi mukomeze umutima nshuti ya Yesu ndabazi turaturanye pastor muzima ubuse kuri iyi si ifitemo ibibazo byayo njye ntuyanure gasamu duha mamanganye nabo n'umwikanisa baratugoreramo yigeze kunyibasima kandi ari umukristo wende ariko iwanye ntari ariko nge nahuye nawe aririba no muri korali Bwana asifiwe igitaramo ni igitaramo gukizwa nkabisa nabyo ibyisi byose biturata n'ubusa nindusha amafaranga turampa ariko ejo ntiyapfuye uyu muturage ntiyaragiye muzi ko turindwa n'umwami haleluya muzi ko isasu ridakwepa muzi ko isasu ridakwepa ariko ku isaha y'umuntu itaragera sinzi icyo yarahindukiye kubona batwara ugutwi nshuti yanjye ndakwanga umunsi wawe utaragira nta kimwanzi yagutwara bana bacu bararume mwakoze amateka nongeye kubabona mukomeze muririmbe inshuti ya Yesu nta kintu cyiza nko gukizwa no kumenya Imana nta kintu cyiza nko gukorera Imana nta kintu cyiza nko kumenya Yesu uwo yamenye bashumba baraha bagenzi banjye nubwo muri iyi si tudafite iby'isi ifite ariko ntabwo ari byo twahamagariwe hari umunsi umwe tuzamera nk'aba Yohana
hari umunsi umwe hari nabo njyambwiye ntubanza nzicara tutazicarana ndakubwiza ukuri ntago wakizwe mu gitondo naravunitse gutya ngo twicare hamwe ntibishoboka ntimukabyishyiremo ukuntu nta sasenike ibintu by'agakiza baragakorera nta sasenike tuzambikwa iki amakamba naho abatekereza ko ngo bakamera nka wa mukobwa waje wa mudamu wagiye kwa Yesu ati ndagusaba mfite abana babiri ariko mbabarire umwe azicare buryo ubundi bumoso wapi reka nsome byanditswe Yesaya 50 mwarakoze Zion Temple mwagize ibyago Pastor Ngarura this man ubarege bimoze ibintu yateganyirizaga uyu mugore ariko reka nkubwire Pastor wakoze ibyo ushobora gukora ibintu birekere Yesu haleluya taro na gatano Yesaya havugaye amagambo harava ngo erega ibyo nibwira sibyo mwibwira erega ibyo nibwira je nkicara nkabyibwira ndabona rero igihugu cy'u Rwanda cyo igihugu kiri ukwacyo buri haragiye mbona rusa nk'ari ubwoko budaturana n'ubundi haleluya mugabo mu Tanzania witwa Utembese aravuze ngo Rwanda ni urwandiko urusomwa n'umuhanga warusoma nabi ugakata Yesaya 55 umurongo uyu yatashye agiye kubana n'Imana yakabyara kandi yakoze ibyo mu gihe cye yakunze abana mu gihe cye yarabateteshe mu gihe cye yabateye ibira by'umwitango n'ibipini nta kintu cyiza Imana yigeze kumbwira n'amasengesho ngo gasanura mutupfuye uyu munsi ninde wabara kurusha abandi ninde wabara kurusha abandi mbanza ndi position ndavuga ko ubundi nindi ako nsangaje kuri gihe wababara kurusha abandi ari umugore wanyu ushobora kutabihakana wenda mubanye nabi ariko yewe biterwa nanjye tutameranye neza ntago mu byukuri ntago namushya kuri number 1 but I filled umuntu waje ari umukobwa akambyara abana 9 mfite uyu munsi ndamutse ngiye wenda yabona umugabo ariko yamutinyira umuzigo sibyo yemwe yavuga ati ha nakagukunza ariko bagaje ndavuga nti umugore wanjye rega hari abantu banga abantu ataruka ari babi ariko batinya sarije ndavuga nti Imana irambwira ngo uwo niwe wabara kurusha abandi wa kabiri usanga ari abana banjye haleluya wa gatatu nabambyara mu buryo bw'amaraso wa kane kuri yewe nsanga ari eglise abakirisitu kuko hari n'abagenda batansezeye kandi nyiriho ubwo rero muraba pasta kansome ijwi rirambwira ngo abo bantu bagukumbura cyane ugiye uzabakunde cyane ukiriho nanjye kanyibisabiri umuntu nutekereza muri mu buryo bwawe ukabona umuntu uzagukumbura cyane wagiye uzamukunde cyane ukiriho kandi icyo gipima umuntu yakiha yakipimira ubwembwiriza abantu benshi mbabwira aya magambo ndavuga ni burya umudamu mwiza ni umutabana mu nzu wabona ni umwana mwiza ni uko mutabana ariko mubana yagona ukagira ikibazo ukavuga uti yarananiye kugonagona mwabyumvise kubera ko mubana buri munsi mwikururana buri munsi muhura n'utubazo twinshi umbanye na Pastor Ngarura mu nzu ntubona ko dukundana tubanye mu nzu twagira ibyo tugonganiraho haleluya buryo umuntu uri hanze mudahura ibigeso bimwe ntubimenya ariko iyo mu rugo abakuzi nawe umuzi buryo uwo niwe mwiza nuko uramutse ubimenye wamuha igihe kinini cyawe warakoze kukimuha nshuti yanjye warakoze kumuha ibyo ushoboye warakoze guha abana ibyo ushoboye barabivuze haravuga ngo rega ibyo nibwira si ibyo mwibwira kandi inzira zanjye si zimwe n'izanyu arabwira jyewe nawe ibyo Imana yibwira ku buzima bwa Roza ntago ari ni muri Yesaya 55 murongo 8 ibyo Imana yibwira kuri uyu mubyeyi wacu ntago ari byo twibwira twebwe iyo yari iziherezo rye twe tutararimenye imudutiza mu gihe cye imutegura mu gihe cye irangirira mutwara yakabyara ikintangaza ni igihe dufata ubwenge bwacu buke tugatangira kwibaza
wabikoreye iki kandi muguha ntacyo mwavuganye imudu ntacyo twayisabye twabonyaza agateka kabiri ngo nikwiteka vuga ngo ngwikende ngo nkuko ijuru risumba isi nikwinzira zangi zisumbi zanyu atwiraseho yakabyara ndo kambatekereza barangwa gutarani gwagaramye agira ngo riri hehe yafi mwese muri indege benshi nabataraziye muzagerageze ntashyano ririmo nibakaje bazani babeshyira ngo imana ibazamuyiburije indege indayo zijyamo icyo nakari gitangaza tase note miracle miracle no kubona Yesu naho indege umuntu wese yajyamo noneho hano aravuze ngo iyo uri mu ndege hejuru barakubwira ngo muri ahenshi cyane cyane zikrosinga Pacific ziva nka Europe zijya US bababwira ko muri 7000 feet from the sea level ibihumbi birindwi uvuye ku butahano ariko ndababwiza ukuri iyo unyujije ijisho ukareba hejuru ntaryo ubona bakuzi b'Imana bakera murabizi Paulo ngo yigeze gusa nkujyayo ngo agera mu rya gatatu ngo yumve ibitumvwa n'abantu uzabaze mama Domitire ajya bivuga yagiyeyo ijuru ntago riri hafi ariko Yesu aravuze ngo nkuko iryo juru mubona ritari hafi risumba isi ni ku bwenge bw'Imana busumba ubwanyu wa questioning him ngo yamutwaye yaramuduhaye icyo dusabwa ni kimwe dukomeza abasigaye bibazo bike cyane Rosa yagiye yego yapfuye ryari kwa gatandatu yishwe n'iki kanse yihese yibere urabaza ibiki uregeranye ibiki ko ntanyigeranye hari yatashyaje kubana n'Imana ubundi Rosa ntagaruye uyu nguyu uyu ni umubiri Rosa ni wa wundi wanditse muri Genesis 1:26 wa wundi usa n'Imana wa wundi ujya kubana n'Imana mbatangarize umuntu usa n'Imana watashye ntarwara kansa nta nubwo aterwa n'urushinge nta nubwo ari ibyo kurya bisanzwe umuntu w'imbere agira imbaraga haleluya agira imbaraga zirenga ihema rigahema n'iki gikuta zikarenga n'ibyo twibwira uwabasaba gatoyi muri aka kanya buri muntu wese wicaye imbere yanjye nteze amatwi nkagusaba ngo tujye iwanyu ese muri salo ntiwahabona wicaye hano papa Florie iwawe ku nzu ntuhabona ku gipango ntubibona niba ubona umuzama y'amasaha asinzira murabona bitatangiye umuryango ntiwageze urugi aho ucujya mu cyumba chambre principale ntuhabona aho tumeza n'utubati turi ntuhabona reka mbibarize ugiye ninde usigaye ninde usigaye tuzagutwara rusororo uri usa n'Imana yasubiye kwa muremyi yakabyara haleluya yabivuze neza ijuru rirahari kandi rikeneye abarijyamo kandi naratangaye Yesu ntagakene ko ari numwe ngubura ntagakene ko ajya n'umuntu numwe ubura ku gipimo abaze biriya yigeze akize igisambo cyari ku musaraba kivuze amagambo akomeye muzi ko witabo cya Yohana gatatu abwira ibya Nikodemu yamugwe ko umuntu utabyawe ubwa kabiri utabyawe n'amazi n'umwuka atabona ijuru murabizi mwese karavu asobanura neza kubyarwa neza cyo mwuka n'amazi cyo bisobanura ariko kiri ku musozi bamaze kumutuka ku musaraba ngo gihindukire kibwira kigenzi cyacyo ngo uriye no gutinya ntutinya twe turatije ibyo twakoze ngo ariko iyo ntacyo yakoze uwo mwanya Yesu yirengagiza iby'umubatizo aramwatirije utaza kubana mu ijuru inana wa dezi Yesu Yesu ntashaka umuntu n'umubura naba banwe urwagwa arashaka ko bakizwa bakajya mu ijuru araba mwuka ijuru isumba isi niko inzira zagize isumba izanye then agateka nyuma ariko nsorezaho nkotinga ikindi cyari twisenge arava ngo agateka icyenda ngo nkuko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanyu nibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira ibyo twibwira nshuti za Yesu ibyo twabwira papa ngarura ibyo twabwira abana be hano igihe tuvuga ngo turakumva bene data ntiwakumva umuntu wabuze ise ntago wakumva umuntu wabuze umufasha we twagerageza gusa nk'abahabo data nabwiye ngo apfuye mfite 96 namusengiye kwa gatatu nashaka ko yigaragurika namwe ni Imana twara data ruhuke ngiye guhindukira ndeba mama ampagaze iruhande ndavuga sinkomeretse mama wanjye mpindura isengero Imana ubushake bwawe bubi ariko haleluya mpindura isengesho nakomeretsa nde mama ndababwiza ukuri kuwa kane araremba kuwa gatanu namuzana i Kigali apa kwa gatanu ninjoro bambwiye ko papa apfuye ncika umugongo noneho ndibaza se ibyo nasengaga nari seri haleluya
twibwira nibyo dutekereza iyo umuntu yapfushije akomeretswa n'utuntu duke kambabwira akankomerekeje ubwo data yapfuye ndi umuntu uzwi n'abantu benshi muri Kigali numaze ukwezi kose no mu kanya ndajya kwigisha ahantu n'ejo ndigisha hano kwa gatandatu baze n'icyumwe kindi mbwiriza ahantu ariko icyo mbabwira ni kimwe mbashaka mu kiro nk'iki igitaramo nk'iki mu gikore muhimbaze Imana muririmbe ngo mbese mu byago Yesu akomeza guhabwa icyubahiro nicyo kibazo gusa noneho ngeze Kigali umwe yabimenye asanga mu giporoso arambaza ngo gasa ni karame ati so yapfuye ni papa yapfuye ati se yaguye ni se yashika ambaza ikibazo cya gatatu ati ninde wari umuriho mu mutima wanjye ndavuga Satani ubusa arambaza mu muti arambaza arashaka kumenya ko data yapfuye nta muntu umuri uruhande ubwo ntiyanyishe se ubwo mu mutima navuga iri shyano ubundi arambariza iki mba ndatukanyirwa ariko yari yanyishe uwo ni umwe ubwa kabiri nawe mfite inama ku wa mbere abapasitori ugira ubuyobore ndaza abapasitori 40 apostolike ngo ninjire gutya urumva umuntu wapfushije se pasitori ngarura numvaga nibura bose bagiye kundebesha amaso y'impuhwe nanjye nsa nk'uyoroheje noneho ndaza umwe wari wabimenye witwa ntaganda arambariza pasitori Fuli noneho hari umwegera uruhande ambaza ati se ati gasane yabaye iki ati ni papa yapfuye ati wari ukimufite Yesu ashimwe cyane bwira mugenzi wawe haleluya haleluya noneho abivuze ndababaza ni se nsa nk'useka kwa kundi kwa mama wawe nsa nk'useka ni ariko mbona nanjye bumva birashose ati abimbaza ari seriye ati murimo nk'umwango uri wacecetse ibyo utubwira ndabaza noke njye nanjye nkunda kujyamo ikiganiro mu rwenya burya abantu baganira bose ntabega abantu bose ntabwo baba cyane nk'uko isi imeze noneho ndababaza ni abantu bari aha ngaha badafite base mumfashe mumanika amaboko ngiye kubona mbona hasigaye umwe ari umufite gusa ubwo nanjye wari umufite nsanga ndatetera mu bantu bashize ariko nkanjye nkibaza pasta ese ni njye wabatwaye ese kugenda kwabo hari uruhare mbifitemo rero urashaka kuza n'ibyawe ndaceceka ndaruca ndarumira umwe umwegereye ati jyewe nta nubwo muzi ntangiye gukansoringa reka mbabwire inshuti zanjye soza roza yakoreye Yesu ntabwo dushidikanya ijana kurindi aho yagiye harazwe icya kabiri iriya periyode yo kurwara ni periyode yo kwitegura haleluya gutaha nicyo twifuza bana barabiririmbye korari imwe ntari buvuga ariko mwese muzi aba ko bafite amatsiko yo kugenda babiye amatsiko mu kanya gato impanuka bati ni kuki wabyemeye ni kuki wabyemeye ni kuki wabyemeye ibyo byose turabivuga hari indirimbo twajyaga turimba barokore kera ngo nayo ibindi wabireka mana ukampindura igikoresho cyawe ukazamana iherezo ryiza Yesu ntacyo sinyiririmba jyewe naho ibindi yabireka abana banjye bakabura minerivari nkavura uko mbaho ikaza amaherezo ryiza ndavuga mana ubimpe kandi n'ijuru uzarimpe haleluya ndajya kumbwira abana ba pasta nta muntu wasimbura mama wanyu ariko inshuti z'umusaraba zirahari gukora icyazo nta muntu wasimbura mukangarura pasta wacu ariko hari imana yakabyara hari ibintu nzi kuri Yesu burya iyo uzi Yesu umuziranye nta guhangayika hari n'ibintu ukora bakagira ngo ariko barasa kwikomeza ko abarokore oya tuzi yagiye Yesu yaravuze ngo ni se w'impfubyi yarangiye akavuga ngo iki wabapakazi aba bagabo sinzi ibyacu wenda abapapa bakuru bamuze yuriya bashyirwe kera namwe muzadufashe ni se w'iki w'impfubyi akamugabo wabapakazi abagabo bapfakaye ngo ni Yesu azi yaranjubanza avuga ati yakomera agahagarara ariko ku mpfubyi n'umupfakazi Yesu aho yahagwa niba ushaka kubimenya uzabona umupfakazi afite abana batandatu cyangwa barindwi cyangwa icyenda atarize akodesha muri Kigali abana bakarangiza kaminuza yabahaye imbaraga tutagira
bajya mu bibina akaba mu cyasenki n'iki gihumbi n'icya bitatu twagwa bagabone mu kijyo mu gisenge kitaraki ibyo murabize izo ni imbaraga abadamu papa furi uziko abadamu hajya mu kibina cy'igihumbi akajya no mu cyabitanu akajya ni mu cyabitandatu kandi rimwe adakora dushakisha ariko gigasana n'iki 10 nagishobora ariko nitushigiye mu dukoze dukabije amezi nkani batatu yagabana bikaducanga nise w'impfubye aka umugabo futi yanje mucyo nabana muvukana for him kumpfubye umupfakazi Yesu ntashobora kuryama soze mbabwira ngo hari ibihe Yesu atuma abantu akwa nibihe Yesu yizira hano yaje mbibutseme bihe bitatu gusa nicariye mwibuka igihe cya Stefano amutera amabuye yarababwiye ngo ndamubonye ahagaze iburyo bwande bwa ahagaze kandi birivuga ko yicaye mu ijuru ariko we Stefano amubona koze iki mbibutse kugihe cya Sadraki Meshaki na Abedenego muzi neza ko kigabo bagikanuye maso cyangwa ngo mwajugunyemo batatu ariko ndabona muntu wakanusa n'umwana w'intama w'iki w'Imana yavuye ku ntebe aramanuka ajya mu muriro hari igihe yisaza agahagarara natwe twebwe byaducanze pasta ngarura hano Yesu yaje icyamagwe iduha amaso y'umwuka dushobore kumubona yakabyara aba bana bararume n'abana ntago apfa kubakiniraho baje gutarama muri iki gitaramo ushobora kubandikira bakagushyira mu kwa gatanu k'umwaka wa 2029 ariko namwe sinza aho muri kubera program bafite ariko uyu munsi baje gutaramira umwana w'Imana ibyo byose ni imirimo Yesu yakoze nsoze mbabwira muri 11 mumubwiriza yaravuze ngo nyanyagize imbuto zawe ku mazi ijambo kunyanyagiza mu kinyarwanda mwese abantu barahinze kereka uyu munsi abantu bose murabona mu Rwanda abantu bose nababwiye ngo ni imfura niba mushaka kubimenya muzarebera abivugira inka aturuka hariya ati kwa Rudahigwa wareba ibirenge ugasanga biremeze mu gutyo kibazese kwa Rudahigwa uyu muntu niyaturuka mu by'ukuri so kuko abantu bose babaye beza babaye imfura babaye abakirisitu ndababwiza ukuri nyanyagiza imbuto zawe ijambo kunyanyagiza abantu bahinze iyo ufashe ibishyimbo ukabinyanyagiza ukabimisha usa nk'udafite ubwenge kunyanyagiza ni igisobanuro cy'ubuswa uyu mubyeyi Rose yaranyanyagiza yakabyara yakoze iki nimwibaze kubona umukazana for the first time akimubona atyo amubwira ijambo rikomeye aturongoye umugore mwiza yagusubije iki iryo jambo arimubwiye ariko ari bamaze kuva ko arongoye umukobwa mwiza wabyumvise ute nshuti yanjye wumvise bu yaranye ubwo urumva ko yanyinyagije ijambo ry'urukundo ariko twe hano mu isi y'abasima niyo umuntu mukoreye byiza dore ko akubwira atereka pasta burya ndagukunda nise ko utarabimbwa ati biba ku mutima ndebayo nk'uko uyu mwana ko avuze nyina mwabyumvise ati yaradutetesheje ngo aribe umukazana we for the first time ati umwana ni mwiza ngo niryo jambo rya nyuma yaherutse mbega imbuto nziza araba ngo nyanyagize imbuto zawe ku mazi mu buryo scientifically nta muntu biba ku mazi ngo azitegeze gusarura birabora ariko mu isi y'Imana turabiva papa ngaruye yarabigiye mu itorero amafaranga yarashira yose yashyira hari n'inshuti yanjye agafata kredi akabanza yari afite n'akakaba yagatanga niba hari ikintu kigora ni ugukodesha ikanisa abagikodesha bara Yesu abagenderere kubera ko ngo bazi ko amafaranga muyakura hanze njya mbabwira nti muzajye muyakureyo ariko Yesu twakoreye ntago azadukoze isoni kuko niwe dukorera mana mu izina rya Yesu uri Imana ikomeye aravuze ngo nzi ibyo nibwira bitandukanye n'ibyo twibwira kandi inzira z'Imana zitandukanye n'izacu hano mu mitima yacu twese dufite ikibazo ngo why kuki wamujyanye kuki ni nyinshi nubwo tutayivuga mu buryo buri vabongo tuyature ariko mitima irimo kuki bana barabaza kuki mama dusize nona mutwara yabaza kuki abandi barabaza kuki itorero kuki kuko hari byinshi yatekezaga kuzakora ariko biri yavuze ngo ibyo yibwira bitandukanye n'ibyo twibwira kandi inzira z'Imana zitandukanye n'izacu icyama ngo uyu munsi dusobanukirwe ko inzira zazirute zacu maze buri